baho cyangwa upfe mu yandi magambo iki nice cyakane iyi ni ijambo ryavuzwe na 50 Cent yavuze ijambo rikomeye cyane avuga ngo baho cyangwa upfe yavugaga iki rero upfa kuko kubahiriza intego zawe bikunaniye ikindi rero baho kuko wabashije kugera ku ntego zawe nicyo gisobanuro yatangaga ubushize turi kuvuga ku kintu kijyanye twanje kuvuga ku kintu kijyanye na schedule plan y'ukuntu wa scheduling ibintu bya sasa mu byukuri tugiye kureba hamwe ni gute umuntu apfa ubusa aho ngaho akaguma ashimishwa no gupfa ubusa kaguma aho ngaho apfa napfa ubusa nawe bikamushimisha garega buri akafatira hagapfa ubusa sasa rero mu byukuri nyamuneka ngiye kubwa igisobanuro cyiza cyo kuntu utagakwiye kugira ute gupfa ubusa kwicara upfa ubusa mbere na mbere umuntu apfa ubusa rero ndeke ibintu tikimanuke neza sasa rero iyo ugiye gupfa ubusa bihera buriya kenshi na kenshi na amahitamo y'umuntu ahera before donc ahera mbere na mbere bihera iyo umuntu yagupfa ubusa bihera muri za ntekerezo zawe za mbere aho wumva ugifite igihe cyo gupfa ubusa mayo ukaraho ngaho uri gupfa ubusa nta kindi gufite umuntu akubuza tese runaka uri gupfa ubusa kambwira terega buriya ndacyari mutoye nawe urabona imyaka yanjye ndacyari mutoye nawe ndacyari mutoye urabona ndacyari insori aho ngaho ndacyari mutoye hari ibintu rero bimwe na ngomba kubanza nkaryoshye ubundi asigana amara kuryoshya nkajya kuryoshye byanjye urishuka zero kabisa iyo ni intangiriro yo gupfa ahubwo kuko mu by'ukuri ikintu cya mbere nkubwira iyo ni intangiriro yo gupfa ubusa ikintu cya mbere iyo utekereza ibyo bitekerezo nk'ibyo uba ufite ikibazo ahubwo gikomeye ugomba no kubona arwaye kuko ni ukuvuga ngo sketch yawe plan yawe igomba gutangizwa mu myaka yawe mito ugifite sasa mu by'ukuri rero kwirinda gupfa ubusa bikorwa bitereye ni urugendo umuntu atangira ashyira mbere na mbere gushira ya schedule plan mbere na mbere nicyo kintu cya mbere kigaragaza umuntu udashaka gupfa ubusa iyo schedule ya mbere wamaje kuyirangiza rero bigaragaza ko uri wa muntu ufite gahunda yo gukora ibintu byinshi kandi bifatika icya kabiri rero ikigaragaza ko udashaka gupfa ubusa kandi biragaragaza ko uri no kwirinda gupfa ubusa nyine ni ugutangira gukoresha talents zawe ese mu by'ukuri ni talent yawe ese ni cyo kintu uzi neza kuri talented muri cyo ese no kuririmba no gucuranga piano se no gucuranga gitari se no gucuranga ingoma se no kuba umwanditsi mwiza aba bitane banditsi beza no kuba mu YouTuber mwiza like nkanje n'undi wari wese mu by'ukuri rero nutabasha gukora iki kintu mashe gusobanukirwa neza ikintu bizakurushya kuko burya kugira inzozi ntibihagije inzozi zishobora no gushyikirwa na za talents zawe urugero nimba uzi kuririmba ushobora gutangira ukagenda ukagerageza ibintu byo kuririmba maybe ejo bundi bikazafungura umuryango uwo muryango ukazavamo inzira nyamukuru igomba kukugeza ku ntuza ntukazapfa ubusare ngo nuko udafite amafaranga yo kujya muri studio no of course ufite talent of course you can sing when you sing mu gihe uririmba ushobora kwifashisha iyi ntuza rero ushobora kwifashisha mu gihe uririmba birumvikana ushobora kwifashisha social media zirahari hano hanze ushobora kugaragaza impano yawe rimwe na rimwe ukabona abaterankunga utarabona n'abaterankunga maybe even ugakoresha your talent mu kwikinjiza udufaranga rimwe na rimwe kwizimbuga nkoranyambaga zimwe na zimwe iyo zifashishije rero ukazikoresha neza zakwinjiza ibifaranga byinshi ibyo rero byose bikaba intandaro n'intangiriro yo kunoza dreams zawe mu by'ukuri uko wakwirinda ubusa rero gupfa ubusa rero gukoresha talent zawe byaba intandaro nziza yo kugira ngo bifungure intego zawe reka nkwifurize kuzakurikira icyo kindi gikurikiyeho kizaba icyo cya gatanu kijyanye no kudapfa ubusa yani magambo baho cyangwa upfe yani magambo baho byuzuye nimba bikuna rero byose rero upfa nta konde none tukugira dute sasa yewe ndabashimira kaduhura ubutaha